Niba abandi bajya ku igare gute muri Benjamin ubwa mbere twashikaye nawe nta n'umwe Dutangiye dute? Ko dutangiye nuko nkuko dutangiranye, umusore arimo aramanuka ngo ku igare, niba arizi niba atarizi ibyo ntabwo tubizi. Yarakugiriye ngo nkuko agenda nuko nguko, ni umusore muto cyane ko agenda nuko nguko, imigendere niyo yarakugendeye nuko nguko, umusore yaragera kubita niba yaraguye ute, iby'ibanza birangiye, ibigendere niyo ngiyo uramubona. Yaraguye sha, yaguye intambike. Umusore nuwo ngo yasubira ku igare, niba arizi niba aryibye ibyo ntabwo tubizi. Arongera arigendera arimanukira tu. Mwana we, naho ndyibye sinzi ko batari bumfate ku manange. Reba ibi kuko ibintu bimbaho kuko ni ibi ndabigenza nanashije. Umusore yikoreye igare banza yaryibye yeee, ntabwo niba mufata dushakira umuntu mamufata neza neza, ushobora kuba yaryibye, ntabwo twabimenya. Imigenda niyo ngiyo, ushobora kuba yaryibye tu. Nyuma y'uriya musore twagarutse ahangaha, imigenda niyo ngiyo ni abana bato cyane, inzavumba nuko zigenda, imirimbiro niyo. Ririya gare isigaye ndi rya bosi. Ye. Bosi yaratubwiye ati umuntu tuzaribonana ye azahita duhemba. Uriya ni umujura. Tujye Hey, kureba bosi what? ahita amufata. Tujye kureba bosi. Tuzamuka ahubwo twiruka. Wa muntu ko yari yagiye tugaruka hano kuno, tugaruka kuri wa musore wibye igare. Parike niyo ngiyo, ushobora kuba arimo arakegwa, ushobora kuba yaryibye kuko nibyo twumvishe mu kanya. Umusore abanza agiye kwihisha, umusore wagiye akekugwa. Umusore yaryibye, ushobora kuba yaryibye. Umusore afite ubwoba, niba ari banye b'abana, yakubise igare ariruka niyo ngiyo akimara kuritwara. Hey! Gare rya bosi. Yahuye na bya byana. Rya bosi, bosi yaduhaye. Tap! Igare rya bosi. Haje muri ntambara. Genda mpamagare bosi. Yarakubita abana bakiri bato cyane, yabakubise. Igare rya bosi. Intambara ni igare ribaye igare. Ugende mpamagare bosi. What? You will end up in McDonald's. Yarabakubise. You Sha. will end up in McDonald's. That's Igisambo what I cyibye meant. abantu bakira n'amakubise. That's what I'm saying. Bosi, rya gare turaribonye. Gare turari. Abana baje kurega boss. Hariya ruguru hari Barabanza baradukubita cyane. Dore n'imyenda yaduciye. Twavunaguritse. Abana barimo arabwira boss neza ukuntu Ararifite, yagikoreye. Bagiye. Man, mbega umwaka Benjamin. Arimo aritotomba nk'umuntu baryibye. Nabi ngere kwiba igare narize bari nume amafaranga nshaka mu Apostle, we have this. Sinabona uri kumva. Nawe nyumvira iby'i Kigali. Yibeshye. Nyumvira iby'i Kigali. Ngo barijyana ntibeshye hagere se n'urijyana mpita. Nyumvira iby'i Kigali pe. Uri kumva. Dore nguriya, dore nguriya, ni uriya. Hagere n'unarijyana. Barashize, boss aramufata. Iri gare Iri gare ni imvura y'umubwira wa mubosi, ndabona ko uri umukire, uri kumva. Akiwe karashobotse. Ndabona ko uri umukire. Iri gare ukuntu bigenze, uri kumva ukuntu bigenze wa mugabo we, ni umuntu wanjye unije ngo nembere hano hino. Umva imitwe. Icara, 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 icara. Ni igisambo ruharwa, yarirutse run, yarirutse. Kimara kwiruka neza neza akandi kameze nk'itoto kamukurikiye, kameze nk'iwana wajya ni agahwana karamukurikiye. Bosi, reka rino gare. Mbere yo gukurikira hasigaye umuntu umwe. Iri gare ni nararibuze kanze ntagiye twarira akado, ndabahemba amafaranga yanyu, ndayabaha rwose. Abana bakoze agashya rwose, babaguriye inuza. Nta kibazo. Babakoreye agashya rwose. Ndabahemba. Barabahemba rwose. Boss yakoze agashya, bamugaruriye igare ryiwe bari baryibye. Rino gare turijyane. Oya, nibyo rwose pe, sambo bwico rwose, bwico cyaje, sambo cyarafashwe kuri ubwo ngubwo. Kwiba si byiza cyane. Iry'uyu munsi ndarirasa. Kwiba ni bibi rwose. Ubundi bizarangira nditwara. N'abareba ino video ntibazibe rwose, kwiba ntabwo ari byiza. Ngicyo ni uko nguko rwose cyatashye intambike neza cyane. Kwiba si byiza tu, namwe mubirebera aho bari kureba video.